turabakiriye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha no kuri channel yacu ubutumwa bukuza. Muri kumwe na Pastor Kapitwari Rusike. Turabakiriye bose bakurikirana aho muri hose, turavuga ngo Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Ijambo ryanditse mu Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro igice 3, umurongo wa 15. Itangiriro igice 3 umurongo wa 15. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nzashira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, uzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Amen. Dusenga Imana kugira ngo tubone gutangira kuganira ijambo ry'Imana. Mwami Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu, turagushimiye muri uyu mwanya ko tubonye uburyo n'umwanya kugira ngo tubashe kuganira ijambo ryawe. Wakoze Mana, ibi ndawabyiha ahubwo tubiheshwa nawe, aho weravuze mu bushobozi bwose na Kristo w'imbaraga. Tugiye kuganira ijambo ryawe, turagusaba kubana naryo, twebwe abagiye kubivuga n'abaryumva. Ijambo ryawe twese ritugirira akamaro. Kaze muri uyu mwanya, murikira imitima yacu kugira ngo iri jambo tubashe kuryumva nk'ingemo turukaho. Turakoze mu izina rya Yesu Kristo n'umwami n'Umukiza wacu dusenze. Amen. Uyu munsi wa none turishimye kuba hano kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo turi buganire uyu munsi ni ijambo ryitwa umuteguro w'agakiza. Muri ijambo umuteguro w'agakiza rifitemo ibice 4, nyamara ntabwo turi bubivuge byose, ariko tuzagenda tuvuga buri gice kugeza ngo tuzagera ku musozo wacyo. Igice cya mbere ni imfatiro z'agakiza, aricyo turi buze kwiga uyu munsi, imfatiro z'agakiza. Igice cya kabiri ni umucunguzi ukwiriye, gutanga agakiza. Igice cya gatatu nanone ni imirimo idasanzwe cyangwa se ikomeye umucunguzi yakoze. Igice cya kane tuzareba uruhare umuntu agira kugira ngo abashe kwinjira mu gakiza. Imana yakoze uruhare rwayo, umucunguzi ari we Yesu Kristo yakoze uruhare rwe, rugenda rugaragara mu mirimo ikomeye yakoze tuzaza kuvuga. Ariko kandi umuntu nawe ari ibyo akora kugira ngo abashe kwinjira. Ubwo Yesu yapfuye akazuka, ariko utamwijeje umutima wawe ngo uhinduke, ushobora kwinjira muri ako gakiza kandi Imana yaragateguye. Yesu yarapfuye ku bwawe. Aricyo gice cya kane tuzasorezaho iyi nyigisho yacu yitwa umuteguro w'agakiza, cyitwa ngo uruhare rw'umuntu kugira ngo yinjire mu gakiza. Tutaraja mu ijambo rya mbere twise imfatiro z'agakiza, Imana yaremye ibiremwa bifite umwuka, abamarayika. Imana yaremye abamarayika kugira ngo bayihimbaze, bayisingize. Hanyuma abamarayika bari bayobowe n'uwitwa Rusoferi, ari we waje kuba Satani, cyangwa se umugome kuri none, wari ushinzwe kuramya no guhimbaza Imana. Akaba yari anafite inshingano zo kumurika, yamurikiraga ijuru. Bibiliya igaragaza ko yari afite ubwiza butangaje, webuje cyane, ari nabwo bwamuteye kwishyira hejuru, ashaka kwizamura kugira ngo amere nk'Imana. Bwatumye Imana imuca akikana 1/3 cy'abamarayika babanaga nawe, arabakikana bose, Imana irabaca
mu bwami bwayo, ibaca ku ngoma, irabangaza, ibakura mu bwami bwayo bwo mu ijuru. Imana imaze kubona icyo kintu rero igambirira kurema umuntu, kubera ko Satani aremwe mu buryo bw'umwuka. Imana igambirira kurema umuntu ugizwe n'ibintu bitatu, ufite umubiri, akagira ubugingo, akagira n'umwuka. Aba yujuje ibintu bitatu biri mu mugani w'ubutatu bw'Imana, kuko Imana ikorera mu butatu. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo tureme umuntu mu shusho yacu ase natwe, kuvuga ngo azaba afite ubutatu, ari mu butatu bw'ubumana, Trinité. Tuzagenda tubivugaho gahoro. Muri bice ko ari bitatu, igice cya mbere kigize umuntu n'umubiri. Umubiri nanone Imana yawuremye kugira ngo umuntu azasabane n'ibintu byose biri hanze y'umuntu, guhera ku bavandimwe, ibidukikije n'ibindi byinshi biri hanze y'umuntu cyangwa hanze y'umubiri. Umubiri Imana yawuhaye umuntu kugira ngo uzamufashe kugirana ubusabane n'ibintu byo hanze. Igice cya kabiri twari tuvuze ni igice cy'ubugingo, nacyo kigize ibintu bitatu, kigizwe n'ibintu bitatu, harimo ubwenge, harimo ubushake n'amarangamutima. Ni ukuvuga ngo uyu mubiri utwikiriye ubugingo, ubugingo nabwo bugatwikira umwuka. Buriya bugingo bufasha umuntu kugirana ubusabane nawe wenyine, akamenya ibyaha abandi n'ibyo yisigariza. Biri hariya mu bugingo, niho biba, niho bituye. Ni ubusabane umuntu agirana nawe wenyine. Igice cya gatatu ni igice cy'umwuka. Iki gice cy'umwuka gifasha umuntu kugirana ubusabane n'Imana. Rero iyo umuntu yabuze Imana, nicyo gihe ashaka ibindi bishobora kumurengera, atekereza ko bifite imbaraga, akabisimbuza Imana, bikaja muri uriya mwanya. Icyo gihe aba yarabuze inzira, kubera ko ubugingo bwe buri mu mwijima. Imana rero irema umuntu ufite ibyo bice bitatu twari tuvuye kuvuga, ubutatu bw'ubumuntu. Imana imushyira muri Edeni, imuha kurya ibyo ashaka byose no gukora icyo ashaka cyose. Ariko nanone muri Edeni Imana imushyiriraho itegeko, imubuza ibyo atazarya, imubuza igiti kiri hagati mu ngobyi ya Edeni. Imana iramubwira ngo ntukarye kuri kiriya giti, kuko nukirya uzapfa. Satani aramwinjirira, aramushukashuka. Hari uwavuze ngo mbere yuko Satani abasha kugirana ikiganiro n'uyu mugore, ngo yabanje kurasa imyambi, arasa Adamu imyambi mu matwi, kugira ngo amagambo avuga Adamu yumva anejeje amatwi. Ibi byatumye Adamu asamara, ntiyabasha gucaha umugore mu gihe yagiranaga ikiganiro na Satani wari wihinduye inzoka. Nanone rero mu kiganiro Satani yagiranye n'umugore ariwe Eva, cyaje kubyara icyaha. Bibiliya iravuga ngo bamaze kumvira Satani, ngo Eva asoroma imbuto ararya, ngo ahawe n'umugabo we. Amaso yabo ngo arahweza, bamenya ko bambaye ubusa, biremera ibicocera. Mane tubabarire cyane. Nubwo nibwo umuntu yacumuye ava mu mugambi w'Imana. Mbibutse ko muri icyo gihe umuntu n'Imana bari bafitanye umubano mwiza kandi wuzuye. Imana yagendereraga umuntu iminsi yose. Buri mugoroba Imana yaramuganirizaga. Umuntu akabona ubwiza bw'Imana, umuntu akaganira n'Imana, umuntu akishimira Imana, Imana ikishimira kubana n'umuntu. Bari inshuti magara, bari babanye mu buryo bwiza kandi bwuzuye. Ariko Satani yagarwa nuko umuntu yagize icubahiro kimeze nk'icyo yagiraga, agambirira gusenya umubano w'umuntu n'Imana. Hanyuma rero Adamu aracumura. Amaze gucumura, Bibiliya iravuga ngo yumva ngo imirindi y'Uwiteka mu mafu ya nimunsi, Uwiteka ngo aje kubasura. Imana yari yamenye neza ko Adamu yakoze icyaha.
ariko nubwo yakoze icyaha akagomera Imana, ntabwo Imana yigeze yikura kuri Adamu kubera urukundo rwayo. turaza kubivuga hepfo. Imana igenderera Adamu izi ko yacumuye neza, yavuye muri gahunda Imana yamushizemo. Iravuga ngo Imana iramugenderera, iramuhamagara. Suko Imana itari izi aho Adamu ari, ahubwo Imana yarahabonaga. Imana yari iruzi neza ku bwiza bwayo bwavuye kuri Adamu. Adamu yari yambaye ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana nibwo bwamuteraga kutabona ko yambaye ubusa. Yari umuntu udasanzwe wambaye ubwiza bw'Imana. Amaze gucumura, ikindi cya mbere cyamuvuyeho ni ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana bumaze kumuvaho, umutima wiwe cyangwa ubugingo bwiwe bwuzura umwijima, aba mu mwijima, abura umuco. Hanyuma ngo yumvise imirindi y'Uwiteka, arahunga arisha. Imana ibabaza ibyabaye. Mu kubabaza ibyabaye, Imana irategura. Banasifiwe sana. Niyo twavuze ngo umuteguro w'agakiza aricyo cyigisho cyacu. Imana mu kiganiro yakoranye na Adamu imutegurira agakiza kagizwe n'ibintu bitatu bikurikira. Ikintu cya mbere, ako gakiza kari kagizwe n'imbabazi. Icya kabiri, kari kagizwe n'urukundo. Icya gatatu, kari kagizwe n'ubuntu. Kaduhere ku rukundo rw'Imana. Imana imaze kubona ko Adamu yavuye mu murongo wayo, kubera urukundo rwinshi Imana yakundaga Adamu. Imana yari ifite ubushobozi bwo kongera ikamumba mu gitaka, igakuramo undi muntu yumvira, ikamuha ayandi mabwiriza ishaka, ariko urukundo rwayo rwose yari yararumariye kuri Adamu. Kandi urwo rukundo yamariye kuri Adamu na n'ubu ntigwakamye, na n'ubu ntigwacecetse. Urukundo rw'Imana rwose yarumariye ku bantu. Nawe urukundo rw'Imana rukuriho. Imana iragukunda nubwo uri umunyabyaha, nubwo uba muri biyubamo, ariko urukundo rw'Imana rukuriho. Niyo mpamvu Imana yicara guhamagara buri munsi, irashaka ko mushikirana, irashaka ko mwegerana, kubera kuko niyo yakuremye. Kandi mu kukurema yakuremye gukunze. Gusa umuntu ashobora kwigomera, ariko urukundo rw'Imana ni rugari. Nta hantu na hamwe umuntu ashobora kugera mu bugome bumeze bute urukundo rw'Imana rutogeraho. Imana kubera urukundo rwayo iramuhamagara, iramukuyakuya, iramubwira ati, Adamu wagiye hehe? Wagiye hehe Adamu? Tubisanga mu Itangiriro igice cya 3, kiriya gice twasomye umurongo wa 10. Iramubwira ngo wagiye hehe? Adamu aravuga ngo numvise imirindi yawe ndihisha. Imana iramubaza ngo niki wakoze? Wariye kuri cya giti nakubujije? Adamu aravuga ngo wa mugore wampaye niwe wanteye kujya kuri cya giti. Satani amaze kosha Adamu na Eva, muri bo habayemo kutizerana no kutiyemeza icyaha. Nicyo cyatumye biremera ibicocero. Adamu amaze kumva iby'Imana ivuze, Imana yashaka kubera urukundo rw'Imana, Imana yashakaga ko Adamu yiyemeza, akavuga ko ari umunyabyaha, akavuga ko yateshutse. Ariko Imana iramutegereza. Niyo mpamvu yamubazaga ngo uri hehe? Ni ibiki wakoze ibiki Adamu? Adamu yanga kwiyemeza icyaha cyiwe. N'ubu abantu bagenda bakora ibyaha, ariko kugira ngo babashe kubivuga ko babikoze bikabagora cyane. Ako ni akantu Satani yinjije mu mutima w'umuntu kuva umunsi Adamu yacumuye. Ariko urukundo rw'Imana ni rugari. N'uyu munsi ushobora kwigarukira, ikongera ikagukunda, mukongera mugasabana, mukabana nayo mu buzima bwiza. Icya kabiri ni imbabazi. Adamu amaze gucumura, ntabwo Imana yamurakariye ngo imuhane ibihano bikomeye bituma batandukana burundu, ahubwo yaramubabariye. Umwanditsi wa Zaburi 103 umurongo wa 14 yaravuze ngo iyi turebye, iyi twitegereje, ikibuka ko turawo yaremye mu mukungugu, ngo ibona turabo kubabarirwa, twuzuye imbabazi. Uburyo turemyemo abantu bavuye mu mukungu, Imana izi kwitegereza ikareba biriyuba mu biriya wagiyemo, ikavuga ati gukora biriya nuko naho namukuye mu mukungu,
namukuye mu bwonko, ndiyobora gukora ibisa kuriya kubera aho namukuye, kubera imiremere ye. Ariko nubwo Imana yadukuye mu bwonko, mu mukungugu, muri uyu bwonko yaturemyemo, urukundo rwayo rurahagera, imbabazi zayo zidutwikirira hariya turi. Icya gatatu, Imana yabikoze kubera ubuntu bwayo. Imana yacunguye itarinze umuntu atanga ikiguzi icyo ari cyo cyose, ahubwo Imana yabikoreye kubera ubuntu bwayo. Ubuntu ni ukuvuga iki? Ni ukwinjira mu kintu utari ukwiye, nticyari cyawe, ntiwari ugikwiriye, ntiwakagombye kukibona, ariko kubera inkingi y'agakiza Imana ishyiraho ubuntu kugira ngo umuntu abashe kwinjiramo. Kandi ikintu cyose umuntu yahawe ku buntu aracyitwararika kugira ngo ataza gutakaza bwa buntu yagiriwe. Ibyo bintu uko ari bitatu bigize agakiza. Imana mu gutegura, kugira ngo itegure agakiza kayo, yaritegereje irareba neza, ibona ko umuntu adafite ibi bintu bitatu adashobora kubana n'Imana. Icya mbere, Imana igena ko mu gakiza hagomba kubaho urukundo. Yohana yarabyanditse igice cya 3:16 aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ruriya rukundo nibwo rudukura rukatwinjiza mu bugingo buhoraho, rukongera kudukwa ubwiza, rukongera kutwambika ubwiza Adamu yatakaje. Iyo umuntu yinjiye muri aka gakiza akizera Yesu, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza we, yongera kwambara wa mwambaro w'ubwiza Imana yaremanye Adamu, yongera kuwambara, yongera kugirana ubusabane n'Imana. Imana ntimubona ngawe, ibona amaraso ya Yesu amuriho, ikabona yahindutse Yesu. Iyo umuntu yizeye Yesu kubera urukundo rw'Imana, Imana ntimubona ngo imubonere muri amafuti, imubonera mu maraso ya Yesu Kristo. Imana ikabona yahindutse Yesu, bigatuma Imana yegerana n'umuntu, umuntu akagirana ubusabane bwuzuye n'Imana. Nanone kandi umuntu yicara mu uko bukeye n'uko bwije, Imana ibona ko ingingi ya kabiri igomba kuba imbabazi. Imana ishyiraho imbabazi kugira ngo umuntu nakora icyaha azababarirwe, yongere yinjire mu bwami bwo mu ijuru. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abantu ngo nimutababarira abanyabyaha, nimutababarira mugenzi we nawe ntazababarirwa. Yadushiyeho icyo kintu, atwereka ko abari mu gakiza tugomba kuba dukorana n'imbabazi. Ubundi ni systeme y'agakiza ni imbabazi, kubera ko turi abantu tugomba kubabarira kandi tugomba kwaka imbabazi mu gihe twacumuye. Kandi ibyo byose tubikora mu gihe tubikorerwa turi mu buntu bw'Imana. Hari umurinzi wavuze aravuga ngo bumeze nk'inyanja ngari. Neema Golgotha ni kama bahari kubwa, bumeze nk'inyanja ngari, nta muntu wananirwa kujamo muri ubwo buntu, ahubwo buradukwiriye twese. Imana rero mu gihano ibwira inzoka ngo shize urwango hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'ugwe, ngo uzamukomeretsa agatsinsino nawe ngo azagukomeretsa umutwe. Imana irahanuye ko Yesu azavuka akamena umutwe wa Satani, kugira ngo ubwoko bw'Imana, kugira ngo abaremwe abakomoka muri Adamu binjire mu gakiza. Ukeneye kwinjira muri ako gakiza, izere Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Agakiza karahari kandi gafite inkingi ziriya tuvuye kuvuga. Hariho urukundo rw'Imana, hari imbabazi z'Imana, hari n'ubuntu. Imbabazi z'Imana zirahari. Imana iracyagutegereje kugira ngo ubashe kwinjira muri ako gakiza. Imana idufashe, Imana iduhe umugisha. Amen.